Niko sha. Umugore wahayagiye. Ese guko nkubaza ntusubize sha. Maria umugore wanjye yagiye wakanawe. Sike dore ko kari. Naje ngo narashaje. Naherekije abandi. Oh papa. Ndabonye. Gusohora uzi ko ntazagaruka. Ubwo ibyo mvuzaga. Wamase. Sike. Ubu ni uko wakira so umuntu uvuye ahantu habibe ne kariya kagene. Uko se ko nubonye kina. Ntabwo ari umuntu papa. Sike. Ese ubundi nyo kwari? Siwe mbaza. Akimara kumenya ko agurisha isambu yakubujije kugurisha, yahise agenda. Yarabimenye se. Ariko ubundi abagore nta n'ubwenge bagira. Ambuza kugurisha isambu yanjye. Ayobe ko ndi umugabo muri uru rugo. None se papa. Singira ngo umugore n'umugabo kure ibyo bumvikanyeho. Ni ukuvuze sha. Urera uranze ubaye wa nyoko burundu. Kandi igihuru kizabyara igihunyira nyibona kare. Nawe rero ni kuri. Ubundi gusaba imbabazi no kuzitanga byose bisaba imbaraga. Kandi umuntu utarababarira ababangamiwe cyane. Kimwe n'uko utarababarirwa nawe abatorohewe. Niyo mpamvu rero bavandimwe uyu mugoroba tugiye kubagezaho uburyo bwiza bwo gusaba imbabazi no kuzitanga. Ariko nk'ibi uba wumva ni ibiki? Kuko bari tumuzanye. Ibi ntacyo byakumarira. Wenda ngewe nta n'icyo byamarira pe. Ariko bifite byinshi byakumarira. Gute? Ugomba kujya gusaba imbabazi uramubyeyi wahemukiye. Ariko ubwo urumva iminsi maze muri gereza idahagije rero? Urimo gusoza igihano cyawe. Ariko n'undi kugira ngo uhoke mu mutima. Rero gusaba kuzagenda ukamugira ukamusaba imbabazi. Ngewe se mufunaga agasuzuko. Mbando kamatabara wabaye. Nuze nabwo nabikwemerera. Ariko uwo nkawe urumva upima ibiro bingana iki? Ku buryo usaba gusaba imbabazi ku mbaraga. Sinabikora. Ngiye mfite impamvu nyinshi cyane. Iyihe. Ntabwo nshobora kumva ukuntu abantu bashobora gupfura ubibi. Kugeza ubwo umuntu ashobora kumva ko mugenzi we yapfa agasigana isambu yose. Ubwo wowe urumva nta soni?
gisebe. Kandi nkumvaga n'ubundi niyo nshuti yanjye ngira. Uru rugo nubwo ntagira umuntu n'umwe mbonamo. Ariko ntahabona ako gacuma. Nakumva ntacyo mbaye. Ikibazo cyangwa mwese mwanyuze isima ko twabonye ibintu byo guharanamo no gukemura amakimbirane usangiyemo cyane hari aho byaba biro n'ubuzima bwawe bwite Mamubyara yagize ibyago ahemukiwe n'umuturanyi wacu. Kuva uwo munsi imibanire y'imiryango yombi uwacu n'uwo muturanyi ntabwo imeze neza. Hari abantu ntabwo habura amakimbirane. Gusa numva nirengwe kubaka amahoro kandi mpereye mu muryango mvukamo. Turabicereye, urungano, turabicereye.